muzisha ko mu mucurangira inanga neberu y'imiryacu icurangira kandi y'u Rwanda by'umwereko diocese ya Gasabo amashimwe ni yose nyuma y'imirimo witeka yakoze ni yari gukora binyuze mu ivuga butumwa n'iterambere nkuko bikuye mu ntego z'umwepiskopi mukuru Dr. Laurent Mbanda hari ingingo eshanu twiyemeje duhagazeho kandi twifuza ko izo ngingo eshanu zitahagarara gusa mu biro bikuru ahubwo biboneka mu madiyoseze yose mu bucidikoni bwose mu maparuwase yose no mu makanisa yose izo ngingo eshanu rero ni izi zikurikira ya mbere ni ukwigisha no guhugura abakozi b'Imana tutibagiwe n'urubyiruko rw'u Rwanda ni muri ubwo buryo turiho dutangira universite yitwa East African Christian University ahantu hitwa Ikabuga mu bice bya Masaka kandi twizera neza mu gihe kitarambiranye izaba yatangiye turiho turaca mu bisabwa nubwo twabirangije turindiriye kumva amakuru yo muri HEC twiteze raporo yabo kandi twizera neza yuko byose bizagenda neza icya kabiri nivuga butumwa no gukuza abakristo ryo vuga butumwa tugerageza gukora twese mu madiyoseze ndetse no hirya amadiyoseze yacu akaba ariho tugeragereza kwigisha ijambo ry'Imana no kuvuga ubutumwa bwuzuye kandi buzana abantu kugakiza naho mbona mu gihe kiri imbere tuzaba twungutse ayandi madiyoseze abiri mu gihe kitari kirekire cyane sinzi niba ari imyaka ibiri cyangwa niba ari imyaka itatu ariko twiteze kuba twakunguka diyoseze ya Nyaruguru tukunguka kandi diyoseze ya Kibuye icya gatatu ni ugutangira amashuri y'inderero amashuri y'inderero muri diyoseze mu Anglikani hose buri diyoseze yose icyifuzo nuko buri kanisa buri paruwase yagira irerero icyo twita ECD tukaba dufite amarerero asaga 400 ariko umugambi wacu nuko buri kanisa buri paruwase ahiri yagira irerero icya kane ni ukwigisha itungamutungo abakristo bacu icyo twita financial literacy ni ukwiga gucunga umutungo w'itorero umutungo faranga umutungo bintu ndetse n'abantu bwo gucunga umutungo wabo bugaragara buboneka buboneshwa amaso kandi burimwo ubunyangamugayo ngo uwo ari we wese washaka gusuzuma ibitabo byacu no kubireba akaza akabireba akayiboneraho biri akagenda anezerewe icya gatanu nicyo kwigira iki gihugu cyacu kitwigisha kwinshi kukwigira no kureka kugumya dusabiriza natwe itorero Anglikani mu Rwanda twiyemeje kandi twiyemeje gushaka uburyo bwose bushoboka kugira ngo amadiyoseze yacu ashobore kwigira ashobore kwitunga bimanuke bigere muri paruwase bimanuke bigere ku ikanisa kwishakamwo ubushobozi ni muri ubwo buryo natwe twikubisa agashyi tukemeza gufatanya nk'amadiyoseze 11 tukubaka turiho turubaka icyo twita Anglican Plaza Anglican Plaza ni inzu iriho yubakwa i Remera ku Giporoso hazwiho ku Giporoso iyo nzu ikaba igenewe kugira ngo izagire umutungo cyangwa se yinjize amafaranga adufasha mu ivugabutumwa adufasha mu mikorere cyo kimwe niriho yubakwa ikibagabaga kandi izo nzu zombi n'iyindi yari yuzuye zibaye eshatu turizera neza yuko zizadufasha mu gukora umurimo w'Imana imvugo niyo ngiro mu gihe cy'umwaka umwe n'igice Dr. Laurent Mbanda bimwe mu byo yijeje abakristo bigeze kure bikorwa birimo kubaka kaminuza y'Anglikani Ikabuga kubaka icumbi ry'umwepiskopi kwigira ku itorero hubakwa inzu z'ubucuruzi i Remera na Kibagabaga kuvugurura icyicaro gikuru cyaho itorero rikorera icungamutungo bintu n'abantu binoze hashyirwa n'abakozi mu myanya iyi nzu yose twayisize amarangi nk'uko ubibona
ikindi twakozemo na hano hepfo ni ukuvugurura aya mazari hepfo nayo tukayavugurura tukagira uburyo bwo gushyiramo amatara bushya tugasiga amarangi tugatunganya hejuru kuri plafond nubwo tutashyizeho amabati mashya ariko nariya nayo dufite uburyo twayakoze turayabrosa turayasiga amarangi ibikorwa bishya byiyongereyeho by'umwihariko hari ishuri riri inyuma yacu ishuri ryiza cyane rishobora kwakira abanyeshuri bagera muri 700 hari computer apps urebye harimo za ordinateur nyinshi zigendanye n'umubare w'abanyeshuri uzabukenewe twongeyemo ibitabo byinshi muri library bifite agaciro ka miliyoni zisaga 15 n'amazu y'abakozi harimo inzu ya vice chancellor cyangwa se ya principal akabamo n'inzu y'abarimu bari mu bazajya baza kutwigishiriza baturutse hanze hari rero by'umwihariko na chapo mwabonye hariya ku ruhande ni inzu amadiocese yose ya anglikani mu Rwanda ahuriyeho inzu iri muri finissage ni inzu izakorerwa mu bucuruzi butandukanye ni inzu ya nive 2 turi muri finissage dufite deadline yuko uku kwezi kwa 12 inzu iba yarangiye ku buryo mu kwa mbere abakiriya bayinjiramo cyo nakubwira cyo nuko dufite abakiriya barenze capacity yayo hano ni ku biro bikuru bya Torangirikare mu Rwanda no guhuza itorero ryacu n'abandi bantu icyo bita public relations icya kabiri no guhuza ibikorwa by'inama ziyobora itorero icya gatatu no kureba imikoranire y'ibiro bikuru by'itorero ryacu na za diocese icya kane no imicungire y'abakozi b'ibiro bikuru by'itorero ryacu by'umwihariko muri diocese ya Gasabo Uwiteka yakoze ibikomeye umurimo w'ivugabutumwa uraguka ubudiyosezi kafite ubucidikoni bubiri aribwo Kinyinya na Kacyiru ubucidikoni bwa Kinyinya rero bugizwe n'abaparuwase 4 hamwe n'indi ya Nkuzuzu iri irategurwa kuba paruwase mu gihe kiri imbere dufite amaparuwase uhereye kuri hano ku cyiciro cy'ubucidikoni paruwase ya Kinyinya paruwase ya Bumbogo paruwase ya Rutunga na paruwase ya Gasura ubucidikoni bwa Kacyiru bugizwe na paruwase 6 n'ubwiriza bubiri izo paruwasi ni Kacyiru nyirizina naho icyicaro kiri paruwase ya Kimironko akaba na paruwase ya Gacuriro hanyuma hari n'ubwiriza bubiri ubwiriza bwa Rubungo n'ubwiriza bwa Batsinda bimwe mu byashyizwemo imbaraga harimo kubaka no kuvugurura insengero kugira ngo abakristo basengere ahesha Imana icyubahiro twava hano habi kwaza mu zito wa Kristo 34 nabo nabaruraga ariko turi 116 mu gihe kitarenze umwaka urebyo iyi paruwasi kuntu yatangiye mu byukuri twayitangiye ari paruwasi goye dusengera munsi y'iki giti mubona cy'umuvumu ariko nubundi aha hose hari hakikijwe n'ishyamba urusengero mubona ntago rwari ruhari iyi compound cyangwa se iyi muzenguruko w'urugo rwacu duhagazemo urabona ko rimo amapave rurimo isuku dushimira n'umwe episkopi wacu mukuru kuko ibi bigezemo aho amariye kugera mu murimo hari urabona hariya hari kaburimbo yinjira hano muri iki kigo ndetse na hariya munsi y'urusengero hari kaburimbo byakozwe n'abakristo kubaka amashuri mu murenge wa Bumbogo byakemuye ikibazo cy'abana bajyaga kwiga kure nkuko bishimangirwa n'abaturage bahatuye ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo iyo tubonye amashuri ameze gutya tukabona sari imeze gutya muno murenge wacu wa Bumbogo cyane bikozwe n'itorangirikani twumva dushimye Imana kandi turavuga ngo bizigiye karere twagihaye agaciro gakomeye cyane kutwakira ibyumba 6 by'amashuri ndetse na sare imeze gutya kandi tugashingira yuko aka gasozi nta mashuri yarahari abana ahantu bigaga kure bakoreshaga hafi 8 km. By'umwihariko Katedrali ya Diocese ya Gasabo izwi ku izina rya Holy Trinity ariyo Katedrali ya Anglikani ku rwego rw'igihugu yaravuguruwe turashima Imana mu by'ukuri kubw'imirimo imaze iminsi ikorwa ahangaha nyakubaha umwepiskopi mukuru yatekereje ku bantu bose izi zagenewe abantu bashesha kanguhe guhera ku myaka 65 nibo bicara ahangaha ibindi rero byakozwe ni kuri altari bifasha gutuma aha hantu hubahwa none ntihagira abantu bahagendagenda bidafite impamvu hirya no muri za diocese hakozwe byinshi byahinduye ubuzima bw'abaturage n'abakristo b'itorero binateza imbere abari n'abategarugori
hanitoye kubara nk'itoro ryejo biciye mu muryango wa Madazi Union. Wahinduye ubuzima bw'abantu benshi, wahinduye ubuzima bw'imiryango ya benshi mu itorero ryacu Anglikane. Dutanze nk'urugero rufatika ni nk'urwo rwa muri diocese ya Cyangugu ku Nkombo, aho dushishikariza ababyeyi kurera abana neza barwanya imirire mibi bakabigisha kubagaburira indyo yuzuye. Ugeze nk'ishyira wahasanga ibikorwa by'ubudozi, imyenda myiza ya skafu y'abapasiteri. Ku Kigeme uhageze uhasanga nk'ubworozi bw'inkoko kugira ngo barwanye imirire mibi. Ikibungo uhageze umuryango wa Mothers Union wafashije abadamu gukoresha biyogazi. Nk'ibutare bo bigisha abana b'abakobwa, muzi ko abantu bose batagize amahirwe yo kwiga. Ugeze nk'ibyumba bagize ubuhinzi bw'ibihumyo, iriya mashini yandika ku mipira no ku myenda iyo ariyo yose mu buryo bwa kijyambere, mu buryo twita embroidery, ni uburyo bugezweho. Rero twagerageje kugira ngo Mothers Union yiteze imbere, twateye inkunga abanyamuryango ba Mothers Union twavuga ko batishoboye bagera ku 194, tubaha amatungo magufi, ihene ndetse n'ingurube. Tugira urugo ruzima rurimo ababyeyi bazima bafite umwanya wabo bombi ndetse akanagira n'abana, dushaka kuzakumira abo bana b'abakobwa bahohoterwa n'ibakorerwaho, kuko tuzaba twabaganirije twabigishije bamenye ikibi n'ikiza. Mu bindi byakozwe mu gihe cy'umwaka umwe n'igice n'umwepiskopi mukuru Dr. Rurambanda, harimo gusura amadiyoseze atandukanye, kwimika abepiskopi bashya ba za diyoseze, kwakira inama mpuzamahanga ya Mothers Union, kwakira inama mpuzamahanga ya Boys and Girls Brigade, umwiherero w'abepiskopi ba za diyoseze n'abafasha babo mu mujyi wa Dubai, kwitabira igiterane cy'abangirikani mu mujyi wa Yerusalemu, gutsura umubano n'abafatanyabikorwa batandukanye mu Rwanda no mu mahanga. Umwepiskopi mukuru w'itorero Anglikani ry'u Rwanda Dr. Rurambanda atangaza ko mu gihe cy'umwaka umwe hakozwe byinshi, ariko mu gihe kiri imbere imbaraga nyinshi zikazajya mu ivugabutumwa. Maze umwaka n'igice kandi muri uyu mwaka n'igice hari byinshi bimaze gukora. Bivuga rero ngo muri iki gihe gisigaye imbere turasenga ngo Imana ikomeze kudukoresha ibyibona bikwiye mu gihe gikwiye. Ariko icyo twifuza ni gukura ku itorero, icyo twifuza ni ivugabutumwa. Ubwo rero kiri imbere ndabona tugiye kuvuga ivugabutumwa rwose, ndetse Imana ibishatse tukazabyara ni madiyosezi pourquoi pas. Oh yeah.